Odeka unavyodeka kama mtoto. Nataka kuembeleza mimi wako. Oh. Unitazidi kupa vitu moto moto. I've done what did in both of these. Eh, izidirimo ibintu byo. Niza twumva na nago mbyumva cyo kwa. Ariko je nzose mazizi nazayagara cash. Urazizi wowe? Umva nkubwire. Mm. Tagati buri ari inshuti yanjye. Ari inshuti yagura. Kandi kuko wambara ngofero nk'akiwe. Bireba basaza bari abasaza. Wabaye ajyanaga diya bagahera. Wowe twanakoranye ubugande. Yabaga ubugande no mu Zimbabwe. Kampala. Eh. Kampala na Mirembe. Eh. Uzi ko uburyo icyamamare. Nuka turebe gutya urumva dushaje. Ariko twahozeho twari ubuzima twari isi. Eh. Ibyo byose. Cyane sawa. Mama niyo rara. Eh mama raho ameze neza. Usize ari guteka ibishyimbo. Nake. Meze neza se. Ndamushimira Imana. Sa ahubwo ndakubonye ndibuka. Niko. Tujajwe? Oye. Eh. Nta muntu w'umugabo. Nje iyo mbonye umuntu atangiye ngo ngumye ngo mva mba numva ko tugiye kujajwa. Oya. Eh. Abagabo baraganira. Nta mugabo ujajwe. Ah. Abagabo kubaganira kwicupuka bashaka ko tuganira duhagaze. Cha, urumwe score ndakubonye. Abagabo baganira kwicupa nago ugiye bagana abagabo bahuye bakaganira baba bagiye kujajwa ubu tugiye kujajwa. Tugende ngo gurira icupa. Urarimo? Eh, ngahumbira ndacyita tugenda. Niko ngahumbira. Makuru yawe na muyobozi Mirire. Noye abantu abadafite telefone wambira ukuntu baba babaye. Babayeho neza shame. None se wowe kuyirirwamo? Nago telefone muhorana? Si umwanya mba ndose she. Ku buryo ubu nanjye najya muri telefone wishyuye aho ngaho ngagarama. Kandi mbona muzamuza. Uzambare tuzabane warahindutse pe. Telefone. Ugira umwanda ndebera ngo icyumba cyangwa kuntu nageze hano gise imyenda imeshe ivanze n'itameshe mana iramwitegereza iti uyu mugabo si byiza akabaho wenyine reka muremere umufasha sawa umufasha baragowe ukamfasha ukambira umufasha bafasha baragowe da nzibibiga n'ubumwe nzinduka ngiye nkatahijoro naniwe ndi buzinduke nongera ngiye ejo naza yivamo sawa uje byuka ukuramo imyenda ujugunya hari hasi hose maze na boxa mbere sinazifura nuko nize nyine umuntu wakugira ukuzifura ukomeje koga meza koga mitanyifura naho mbere nate najugunya hari ari kuzisanga hari amusi ya shakayin na no masanze boxa bwo tujya kuyifura kabisa wabugira umwana kabisa nigufurira kanumve no gufurira boxa kano kanya nase asigaye yigwe wanje Nayo na foot na wewe. Nsego namaze kuyikwambika twavuye kwa kumenenge no kwa pasteli ntago wayifure. Nazifura nago nandi kuzongera kuzifura. None wayi no atu. Ubu ngo bari ko nago twavuye. Makuri yanyu nawe? Eh, onje numva ngo mukunda nango mumeranye neza uri muri mu munyenga w'urukundo. Ah ni kundi. Shitana kwa. Narabyumvise. Ak. Akujibi. He? Nikose no. Oye mbwira ariko nta kibazo. Urabizi ngo Jimmy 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 ngo acha ngo se nago izindirimo. Ngimana ikundinde. Satana kogoshe. Wo ubaye nga Jimmy. Ngabagabanya ubwenge bwinshi. Wambwiye. Nta kintu ndi bugutware hebe. Cyaranunguye. Ngambwire. Wowe na Mirire mzee. Yewe ninda kubye kugenda Mirire dukunda. Bambwiye ko mukunda nangubira nyene. Niko abantu bose bavuga. Abantu bose bande. Ba hano mu gashara. Bande nyine. Ba Valence bande ba. Eh barese yaje nakubye ngo nyengo ndana Mirire. Nino byumviye kwa geregwa. Mukabari. Eh. Sha. Barakubeshye. Ndanyibwire. Murakunda. Yewe umuntu ngundo urabizi n'umwe ni umwana w'iwanyu nyambo na wundi muntu ngiye ngunda. Ariko anabimbwira niba ugiye n'ubwo. Rekereka byahese ku Mirire cyanjye ariko njya kumuvomera. Wundi Mirire ni ibana ari umuntu zibakundana. Nta n'umuntu agira bakundana n'umukobwa araniyemera byatari. No kugira kwemera byanagorana. Yemera nje ntabwo mukeneye. Rekereka. Byagorana. Je ntabwo mukeneye.
ahubwo mbwira wowe niba ari ikintu mujye muvugana erega abanyene kumenya amakuru yo gace cyahe karuko muvomera amazi akaba inshuti yanjye nyine wari kwa kundi nyine uvomera umuntu w'umwana mwiza ugira shinyabupfura nibyo ngibyo none se ko bavuze ko ushwana na nyambo ine icyo giye dushwana niko akuriye nyine urumva nyine gucyo turi injuti Nono batubonye abantu bashaka kudutera. Banza bumve abantu batubonye bashaka kuduteranya njye na nyamba. Koko ngwabona imirire turi inshuti cyane. Kumbe umuntu ashaka kuduteranya nawe yakundaga imirire ashaka kuduteranya. Na uri ni varese waduteranyije njye nuko mana mwihoreye. None se niba nyine ujyayo ubona bimeze bite nyine kumwe. Kibikize nyine umuzi ute. Niba ari urambiye ngo ni inshuti yawe cyane. Araho raho nashinga nicaye nahagaze naryamye naraho nyine nacyabaye naye nicyo twaye afite umukunzi se niba ari ikintu uzi niba uri mirire se mirire afite umukunzi ra wazi niba ari ibintu byose ukora nuwakubona wambaye akabox gasa nabi yaseka ngewe nubu bagusika ariko barakuzi nyine ndatakuzi yewe ntabwo banse ko ubungubu ubwo bambwiye ati kiriya gisore cy'ikinyamwanda uzakimaze iki barakuzi dore ama screen efone yanjye uba hano singeze ndabona ari umugaga wakwandikiye twa mutoni kuzana ipfo efone yanjye ni umugira ushaka ikiraga cyangwa ushaka umugati hehe aha business zaziye zizarikora kandi bibye mu buryo utakinyizera ni ukuri kw'imana si ko ndi kwiganirira bisanzwe gusa nyine niba aje nganda ryoheka mba nishimye irungu ryashize kuba byabaye bike hari twa tuboro bamanika amashati twitwa hanga niba ari hanka niba ari hanga twitwa uzatuma nsinzi ntuzi ntuzi uzatuma mu bishati nyine bari kwituza kuzajya uzishira ariko n'ubundi kuzizinga tazongera zikata zirambuka ariko kuri akuntu nabigize azaba ariko bihora ndaje nguye n'ingi ijyane utebye gutahura ubundi bugiye bitabigenda Yohanga uzayin mimi kadumu. Ni yitwa hanga niba yitwa nde? Sinibuka kuko nkiyitwa. Umva itahinga uti. Basitsa. Dai kugurira. Jen. Shava muri jungu. Shava reka nzu uri mura bizingura. Tangiye ko nkwita narakuzana. Umpugo nunza nanza de muzika. Ndabivamo. Ndabivamo bimenye. Umenye kuzajya muzika. Ndabimubwira. Ndabivamo. Aite ndo usembe bazi papa. Nabyo washobora. Akomenya mufite atamufite. Amufite atamufite. Eh. Wabona nyina mufite cyangwa atamufite. Se are mugiye none ndomugore ndomugore njye umufite ibintu by'abagore. Umbwiye iki? Amufite atamufite. Ngira aramufite cyangwa ntawufite. Nawe afite. Afite. Mm. Ese uri kuciri kubimbaza? Erega njye nshinzwe kumenya ibibuzima bwanyu mwese. Kwa bagutore ryari jewe urumva bankizeho gutyo gusa kandi ndugushize gusa ego umuntu w'umugabo ntago birinde ko bakuba gutegeka icyo gukora mfata inshingano w'umuntu w'umugabo ehe nayo nje gufata inshingano zo kugukurikirana rero ndewe ubuzima bwawe sibyo nese wanje ntuhazi nje nkukurikirana rwose ugiye ugende busoto arose ugiye ugende nukagira ikibazo njewe ntacyo ona nzagufatira mu mucya ndi nta makemwa mu mico n'imyifatire zagufata shaho So we haya kazi ko kugenda nanye nzaba Oya mbangira ngo memenye ko Gaza na icupa aho ngaho dore yanguye Je je turashajwe nako tutagize Nanye nagenda Ufite telefone Oh ukoresha mobile money Eh Ba muri momo bakanda kuri kangaha 182 Cyabyo bemenye kwa mama Ah ndabizi cyose mirere sajya nyishuriraho kwishyura kuri telefone eh iyo atafite cash 200 yo kwishyura kuri telefone oya haye marafonya majere kandi 10 500 akinari bugufashe 500 nwa fanta ako ngo ubushe cyane azoganze n'yoko ugiye kuma 500 n'amagambo z'umure iki uwe ukore gise n'amagambo nkuyemo nawe uyamwe kunaye ndugumugabo jyane ibyawo Nanzo ganzoni ariko nacyo uze mu rugo umva nkubwiye uze mu rugo arubushira Wanyo nahaze ko mani bonere nyabo sibyo Ngaho genda ukamugire nabe ndi sobuko Eh bani bagiye
ngavuga mbabarira. Mbabarira data buku. Sawa sawa niyo. Amanda ko mbabaje. Pore shika wanje. Pore, pore, pore. Nge se ko ntababaye. Mva. Urabyumva gute ko numva ntashaka gutaha. Ndi kumva nyine mfite ubutende gutekereza ukuntu ni nta ejo nzirwa njyenyine kuko nta kazi dufite nkaka numva nakigumira hano enda uzatahija ejo n'ejo uzorara Oya. Kazi nanye fite ejo umva nokwirwa ha. Oya nzataye ejo kujanje gutungana ibyo kujya ku kazi. Bibi ndeka. Nyine mani ay konetse nayo bibi gute ko nishimye. Nese nayo washaka ko nguma ngaha. Kizwe twagize ko shiro. Urare nijo zurare. Ubwo ngiye kuzimuka. Eh bitwaye iki? Kaise mbenga sibyo. Uzi kuzandabyuka nsanga iruhande rwanje. Ese gufumbatwa n'umuntu bugacyara bimeze bite nanjye ntago mbizi eh iyo zidufumbatanye rero ubu ngubu urahira ko tutashiduka twari ipfumbata niye mpaka abyere ko bashiduka tuzaye kandi ubushambanje nsoze basi nibankubwire tugiye tubigenzuka uri guzinga imyenda nihanye nyende mutekere nk'umushize mutekere kirera Ako yari kintu nibagiye kukubwira. Nawe dusigaye tuvuga menshi rero. Ariko urabona ko igihe tutari tubanye neza wari uri kundyamira. Wari uri kundyamira, nta munezero nari mfite. Urabona ko nsigaye mfite umunezero aho ngiye kugarukira mu rugo. Urabona ko wabonye inshuti nziza rero. Kuri kw'Imana. Mama niyo. Karame karame. Mukubita inkuru isekeje. Ariko iranatangaje. Ibaze ko. Cyangwa amakuru wari amenye uracece kuranyihorera. Aya hese. Ni namakuru. Yatete na gahima. Yatete na gahima? Mba nkwambuye nayo nzi. Ntayo uzi? Ameza ateze. Okay, mureka nyihera umuzingo niba nta kintu biziho. Biravugwa. Ako nyine njye narabyumvishe numva ni nk'ibisazi ntabwo nabyizeye. Ngo gahima ngasiga yateretana ngo na dede. Niba ari uguteretana, niba mbivuze mu mvugo mbi ngo barahararanye yewe. Ndararyamye ndatekereza ndavuga nti subgahima yansiga mu buriri ngiyewe ndi umugore mwiza w'ikizungerezi agasanga karakamifupa koko karagakobwa kama gufuka ka kandi kaje ngo kaje gutwegesha imirire myiza na kinzara yarakishe karakonkurubutse kameze nk'akariwe na nkongo akuvugira muri kamera jojo iki kakuvugira muri kamera njye subabikuye ko nzi ko utajya wumva amabwire ibyo bintu wabikuye nabyumvise neza urumva nabirose amara nse kubira akaremo nkaho byari byo Nibyo se cyarangaribye? Eh, narakahise. Dodo tinda ngo menyere. None nibagiwe rero ndarakara kandi narabwo. None se wenyine wabikuye? Ah, biravugwa hose se gashari irimo bamutese irimo bande bose. Wabura inkuru wayoberwa inkuru. Mutese. Ako uriya mwana w'umukobwa umuntu. Oyi wa mwana w'umukobwa nagari nshaka ko tuvugaho. Nshaka ko tuvuga kuri Gahima na Dete. Ibyo bintu urumva ari byo urumva Gahima yabituye nyukara. Ariko reka nkubwire. Urantande uri vugiye busa ku musozi. Ukabije. Eh, hari utuntu ndi kubura. Cyane ndaje kubwereka mfata kanaka. Onzanira nka petit mitsingi. Evo. Evo dumwa. Petit mitsingi. Evo. Kanze mvugane n'umukiri. Salama boss. Kutungwe se. Komera, karibu. Ya. Ese. Ni geshi muryango cyangwa Oye kigaragara cyahantu ujye urahaza. Eh yenda wacuruzaga niwe wahindutse. Ese Vodari. Evodi harano yagiye gukorera. Urumva ngiye nakoreraga hara ku centre. Nahiye. Kwamagaye ndabone so atari ubwa mbere nyibonye. Byashoboka. Nukuri. Wakoraga muri la centre nini? Yego. Ubwo urumva rero kuko inaha mafite abakiriya benshi. Narebye nyine ndavuga reka negera abakiriya. Mhm. Ese waje gucuruza hangaye vote acuruza ga cyaje kumusigariraho. Oya naje gukorera hano. Ubwo wamwimwe. Eh harahandi yagiye gukorera. Amakuru se?
Oya ahomba iki se kandi unsanze hano ukasanga nibintu hari ikibazo se sugira ngo kuno imbaye na wewe bode kirango rumba wo umuntu mushyashya nta kibazo ariko nakirekanye ndo ko nyine oya se urashaka kugenda wabuje guha ukagenda udahashye nyine se rumba nyine gahunda nayo mfite unarimvuye nyine kwahere pingiye nanjye ushaka utuntu tw'uduhembezo dore n'imvura nayo iminsi mikeya iri kugwa ko nyine kunajya nza nkafata akantu ahangaha nyine ko gutamye nuko nyine nkaza kwishyura rega buriya nta nicyo yabitwaye se rega buriya umukiriya ni umwami nanjye nakagutama kugira ngo se hari ibintu biba birenze abantu biba birenze da kakubwire ntabwo wafata umuntu wumvise akubwiye ikintu ngo upfe kukirwanya ubwo wasanga ari byo ahubwo wowe genzura neza ko n'umusaza arasarakagwa ku ijambo ukuri ku Imana mama niyo senzi Imana yo mu ijuru yampaye agakiza ngo iturishe umutima wanjye ime kugumya kwizera kari ibinyoma nk'uko ndi kubitekereza sintekereze kari ukuri n'akantu na gato kusoraga Imana yabikorara koya rwose shagahima ndamwizeye mbona atana bitinyuka mbona none atana bishobora gahima kuna nkunda mama niyo mba numva nta wundi mugore yatinyuka ngo arebe muri jijonga mbwira ngo aramukunda gusa nanone urukundo iyo ruje nubwo umugore mwaba mumaranye imyaka icumi mu nzu umukunze yarakubyariye yaragize ati hari igihe nyine agatima kanga ukumva bikundiye undi muntu ku ruhande nonese jojo reka tugane nk'abantu bakuru ubu urumva barapfuye kwitoratoza bakavuga inkuru ntacyo na kimwe bashingiyeho wakangutse ukareka kandi jojo mora nkubwira ngo nta gushaka kumva ariko ntandi urivugira ubusa ku musozi tuza ugenzura ibintu witonze shabane yomba bura wintera ubwoba nawe ntagari ubwoba pe bigendure bucece kandi gama ntugire ikintu umubaza amakuru zayamenye hey eh ahubwo mbwira ngo usanze koko ari byo aho ya wabyitwara mbere yo gusanga ari byo ubwo ninge uri kubwira se ngo nceceke ngo ganyima se bigo warakijije uya nshobora kugira urugamba n'amagambo uya nshobora no kubimubaza nkabimubaza neza gusa ni ngombwa siko mutonganya oya pe mbwira nyine usanze ari byo babigenzura ndeba tujye tubereba ibyiza turebe n'ibibi usanze ari byo babigenzura mama niyo nsanze ari byo nakunje imyenda urikumva agakiza karagiye nakunje imyenda ubundi nkajya mu cyumba cyanjye nkafungura amari mbikamo imyenda agakiza nkagaterura neza nigengesereye ngo ntagakomeretse agakiza nkagaterura nkagenda nkagashyiramo nkapfundikira urufunguzo nkarwibikira njye njyenyine narangiza nkasohoka nkahita njya gushaka uriya mushenzi w'amagufwa ngo nimirire wikundira iki ngiki se ko ari cyo cy'abasore turumva turaziranye kandi nihitiremo biteka ari ukugira urashaka ikiri bukore ku nzara rwose ewana kiri bumfate mu nda kiba byose se ko ari ibisore koze rero nawe ngira ngo nta cyundi iyi niyo mari yanjye iyo ndi mu kazi yego ariko twizimbye mu magambo ndabona uri umuturage waha mwizi karitsiye ngende we ntangaha n'ubundi nkaza neza we ntumve vode twari tumenyeranye ntacyo ariko nizeye ko nawe udahita wimuka kugira ngo ntazakugenamo ideni oya mfite gahunda kabisa yo kubaha ibyo mushaka no kumugura urahari ya ntacyo kumugura yagiye ntaza kukwishyura n'inyabona ahubwo hari akantu ashaka kukubaza hari umukobwa bita mutesi namubonye mu masaha yashize ariko nabonye ni umwana mwiza yaje hano aranganiriza waba uzi aho atuye mutesi ra mukobwa ujya gusa nk'igikara nuko sha ufite ishinya y'umukara mbwira se mutesi neza ko saa uko yagira gwari yego hari umusaza hirya ngaho ucuruza naho ngaho uriya ni wese tepanga ntabwo ni kure uriya mwana njye namwitegereje ndeba vayibu ze ndeba ukuntu asa vayibu wawu yego vayibu ya nyine uburyo ashayininga uburyo asa uburyo ari fiti cyo gushayininga basi byikuvuna eee mbwira
Cha, ibyo bintu rere, sindiho naho tuzimenye ina. Yego. Oya bizagenda biza humu. Abantu kumfite, wambonera nimero ye. Aka nimero ke gusa. Urukumva? Aho twahurira niba duhuriye kugitse nahita muhuza n'icyo giti nkamuhombanyirizaho ijambo rya mbere yari vuga yaheza umwuka. Ibyo se nibicyunzano. Yewe ubwo nago gahima nteze kumureka sinteze kureka umugabo wanjye umutware insanza ari byo ariko. Kuko ushaka gusanga atari nabyo banamubeshyera. Ariko nsanza ari byo namurwanirira mpaka. Usanza atari byose bwo waravuze. Kajya mama ndi kubuza kuvuga. Kuvuga se byiciki. Nje sinzajya gutongana navuze ko namubaza. Cece kandi zahabu umwana wanjye. Cece kandi zahabu genda urwana urugamba gucece. Imana izakurwandira. Aje kubanga ibintu by'agakiza bintewe bwo jojo. Nyenge ni nsanza ari byo. Shana hatana wabureba ngewe kandi baranze sinjya nsindwa mu rugamba ngiye ninjiye mu neza. Baranze. Ako bundi we urira mukobwa tuvugishwe. Ubundi uramukobwa. Ureba date ibyo mukorera. Date ubundi ni ibiki yisize? Oya nanone ngiye wese nshaka kuremereza umutima wanjye ngo nibubaze kuko ntazi kariye. Reka kwizera katari. Ikindi gahima ni umugabo mwiza nizera. Cyanjye mbona yitora cyane kari satani yamwaritse. Nono ntanubwo ntekereza ikintu yansiga ngiye we jojo. Ngo sanze date pe uranyibukije. Rose wese nzi bani kugira bi. Yari cececeke. Erega ntago ukusenza ari gusubizwa. Ndabizi. Hari n'igihe usenga Imana ikakubwira nyene kugira ngo irebe kuko imbere ibibone bizaba. Ahubwo wowe gategura umutima wawe kugira ngo uzakire buri kimwe cyose. Gusa ntago iri gutegura umutima wanjye kurya nabyakira. Ndeke gahima wanjye ngewe. Oya, reka kuzera katari byo. Hey, ntago bishoboka. Se. Noneho rero. Ko ntakano kamirope ngo nditwaremo na. Yeah. Aza kugira. Eze wowe. Kuvuga karo gutaruka aburetse nenda gato. Nenda gutsimikira homo. Niyo gato yarya. Aha, kuwa. Gwa ngu gwa. Ano, akandibika tugana yatajya n'unsaba. Ah, wena nago bizina ntago hazi. Oh yes. Eh, oya ariko nge nago kubita nirindi hari ikibazo se. Ntacyo, ubwo se ntiwumva. Ubu nge nakubonye uri G. Uri G wowe tuzashobokana. Ahubwo, kakara gutaruka. Bantu kumva se. Mva kandi. Wowe ikintu nshaka ndashaka iriya mibare 10 gusa. Nimero? Yego. Urabizi? Bagira ikibazo. Ingaro kandandaza neza. Riri? Fashe. Ese wundi wakwitane? Nje wundi wanyita Valence naho bose baranze. Sha biragaragara kabisa. Nange banyita Babu. Babu. Yego. Sha. Wewe akiraho wewe tuzakorana kabisa. None ubwo rekanya ruke ubwo nta kumugoroba. Ahubwo twizimbye mu magambo nibagira ngo kukubaza akantu. Wamenya afite umukunzi. Ah. Nanano gakabye koko. Koko. Muri yone nare ndawa mukunda. Nako. Ye mpamvu mbikubaje ubu sinzi impamvu mutabona ura mugore ko nari mwiza nge turazanye neza urumva rimwe kabiri gatatu cyari cyo cyose wakwifuzaho nakikubwira uri ari uko arya mari iki byose nge n'umundi kabisa yego nta muntu ufite wakundana pe wow nawe kandi bimaze igi yego nanjye naramwanze mfasha unshakire iyo nimero ndakubwiye n'iryo rindaza inkuru inyishyure yego Sinje kibazo mpe. Beze nyize na nimero yawe. Wewe umura nzajya ngutama huko. Wewe mpuza nuri ya mwana. Yaho uzana nari n'umuntu rumwe. Sha babu. Wewe turi ku mwana. Yego pa. Kanza natwe twemeza nacyo. Sawa sawa baba. Eh. Imwana ra. Kumbitsa sangu tamfumbaza. Merci beaucoup à cause de bébé. Kakune risane. Kumva nakomeza ngasinzira. Mufumbate.
Ndashyushye haze. Nyine wakoze. Nta kuntu wagerageza ukavuga usinziriye. Nibyo byanyorohera. Nibyo byanyorohera. Ntiwongere kundeba. Ufite isoni. Si kuri mwiza niyo ubyutse. Asi shuwa reka. Ndagushimira. Kwa. Ndabivuge. Ceceka. Ese ko byagenze kuriya wabaye iki? Kuki ubundi wari waranze? Nta kintu nabaye ariko nyine bino bintu nyine bigomba kubaho. Nyine sinzi ukuntu nabivuga. Nyine mbwiye impamvu wari waranyimye. Ndabivuga njyewe ntabwo ndakabaye kuki wari waranyimye. Ntabwo nari nzi uko ubishaka. Nyambo. Ubu nta kintu dukumbuye. Nta kintu dukumbuye? Ntabwo besto. Ubu ntabwo utekereje neza. Urumva nta kintu turi kubura muri iyi minsi. Njye nawe. Ok. Wenda njyewe. Urabona nta kintu nkumbuye? Mwigikize. Urabona nta kintu nkwiriye gukora? Sha ntacyo. Ubu nyine nta kintu ubona nawe narirengagije. Usibye si ubwo ni iki? Si ubwo ni iki? Nyabwo ngo akazi kawe yakumva nako bari kukagukorera utumuntu uri kubirimo. Nibyo ngibyo. Ntumva i Kigali. Byanyabyo pe. None ibaze ko numva makumbuye ibyo kwa kumbura. Waba none ukumbuye i Kigali habaye iki se none? Icya mbere ni akazi. Ikindi ni abashuti, ikindi ni amvironema. Ko nyine iyo uri hano. Ubwo ntabwo ubuze agakobwa uharaye iyo ugiye kurebayo. Uwumve. Uwumve? Ako besto. Hari ikintu ujya nkwima? Amakuru yanjye. Njye nyaguhisha. Usigaye umisha rero ubungubu. Nkuko wowe ntabwo wakwifata ngo umbwire ngo ngukumbuye ngo i Kigali ngo gutyo gusama n'abashuti basanzwe. Kuki utabakumbuye mu minsi ishize? Ese nawe urebye igihe cyose giciye. Ufite agakobwa waraye i Kigali. Uzi nkuri telefone urebemo. Zana hano ndebe ko nta mukobwa muri kwandikirana utuntu. Ariko uzirayo mba ngufitiye n'urukundo byose. Irari, irari. Kumbi ungirira irari ntabwo umuntu. Mugira irari ubanza n'urukundo. Reka tugomba kuba konekite mu marangamutima n'umubiri byose bikaba konekite n'urukundo. Kuburyo tubana ngukunda ufite irari kugira nyine muri ngukumbure. Nashanze mbikwereke gute? Nyine biba bigoye. Nkimara gutandukana n'umushyira wanjye wa mbere. Ntabwo nari nzi ko nyine nzongera kubikora n'umuntu tuzakundana. Nari nzi ko nyine nzongera kubikora n'umuntu tuzashakana. None dore finali. Ariko n'undi ni uruwanjye. Oya shuri nta kintu cyemeza ko ndi uwawe. Ni icyaha nyine dukoze, twakoze ariko nyine nakunda. Ndagukunda ariko ni iki gito. Nanjye impamvu nticuza ni uko ngukunda. Ntabwo wishyuze. None wose urabarareba. Nawe twashakanye. Twashakanye. Ariko numva ntigushaka. Ngawe. Ahubwo ntabwo nubwo tuzongera. Aha. Ni ukuri nabyo tuzongera. Ntabwo ari butahe. Tuzabyongera twavuye mu rusengero. Ntabwo uri butahe. Ntabwo nakongera kurara hano. Ntabwo uri butahe sindi bukwemere. Ngawe. Nahise ubundi naraye hano ku gahato. Niko byahise biryohana bikaba byiza kuruta. Kabwo mbyuke. Kambyuke. Ntabwo tugiye kugaba. Ngiye kubyuka ntabwo tugurira icyayi. Ntabwo ari wowe kubyuka. Nyine ugiye kubyuka ugura icyayi nawe ndi gusasa uburiri. Si byo? Ubanza uryame uruhuke. None ibyo by'udukobwa. Agakobwa ko wenda ntako ariko wenda abakobwa bo turavugana. Ko hari abakiriya b'abakobwa mfite muri ino minsi. Tureke iby'abakiriya. Noneho hari ibigabo by'ibidiaspora. Mbiri kugurira amatelefone abana b'intangaho. Aho ni bo bakiriya mfite sasa. Ari guhita nyandikira ngo ngura abona ngo mbwira telefone nziza ngo igezweho ngo umuntu yagura.
Naita nubwira telefone nziza gato ndakaye. Uyinyo byambira mbira umukoga mararanye muri iyi minsi. Nyambo. Ejo ndi simwe mwari muri kunsereza hanga ngo tubwo nta kigenda cyawe ngo urumuntu wa fake ngo ngundu umwana. Abo abakubwa bavuye umuntu w'umwana nkanje. Wasanga twara gusereje ukamenya ubwenge akaba ari umukoga nyine w'ikigali mu mwanya. Mu cyumweru kimwe. Akaba ari impamvu nyine uri gushaka kujya ikigali. Uburyo kubishyira ku murongo. Sha wapi gusa nyine tundi kubipanga. Ejo ndagenda. Ahubwo igihe kintu ntumwe. Mutuma kandi tugomba kujyana. Sakumiro. Tujyana he? Tujyana ikigali. Wowe nande? Nge nawe. Naho tuzajyana. Nati cyo nzagusaba. Ndabizi. Muzameka mu mugongo. None sinzi uzasinzarari wawe ngo nzakubyika. Tuko tugomba kujyana ikigali. Nange ndahakumbuye nshaka kujyayo. Mumbuye n'abashuti banje nange. Tekereza ibintu wabusize nanga bya biri gupfuka no bingana. Ibikise? Byose reba imyaka ntabwo irera neza. Ukwire kugenda ukabushaka n'iyindi mu yindi mirimo y'abandi baturage ukaba utangiye kubishyiraho bazasaruza. Ega ibyo ngibyo ni Niyori yabimfashamo. Ngo Niyori. Azaba ari hano azabimfashamo. Tukumva bwiyongereye. Sije nyende. Ariko byo gutaha ntibirimo. Reka kunsiga mu buriri rero. Ubundi nta nubwo nshonje turi kumwe ndahazi. Abantu badakundana babayeho gute? Abantu badakundana babayeho gute? Ngo nasinzira. Kuko uri hafi yanjye. Sinzira. Chama bino bintu birire ntibirangire uzi kundi kukibukeye umva ubwo cyane ndi gutekereza uko akundi nyine ucuranga yaba ari nk'ibintu wacuranze wari codings gatatu byumva dusinziriye ndi kumvamo n'ijwi ryawe riri kuririmba ubwira tutasonza yaba tutasonza twibimira mu gitaramo cyangwa undirimbira akaririmba gatatu ari gucuranga sinzira indi minota nk'ingahe ntabwo byaryoha babarira amasegonda nk'abiri ntabwo byagiye se wambabariye ngewe sinakugiriye impuhwe twagishe tugende ndumva ntacyo nakora ntagufite mu buzima bwanjye kuko iyo mpagaze ndi njyenyine Novandi gice. Wow, thank you Chevy. Undi munyenga. Munyenga. Thank you. Leo niyo ntabwo yabikora wenyine. Ni wowe ni wo kumufasha kugira ngo muzajyane byose mu byigiramo. Si wumva. Ndagufasha. Umfata iki? Impamvu uri kwanga ko tujyana, uri kwanga ko tujyana nawe Kigali, no kuri kwanga ko nyemenye ibyawe byo mukobwa ugiye kureba wasanga ari nakibi ukaba uri kwanga ko nyaguseka umva nyambo reka nkubwize kuri nta mukobwa uhari nakazi ngiye kureba nkagakurikirana nkagasubiza ku munwa ko hari mutundura tumwe n'utundi tugenda dupfa ariko mpibereye nibura nk'icyumwe cyangwa ibyumweru biri nkagenda aha genda genda uzahirwe kubirakariyemo nange nziza ndahazi ubu kubirakariyemo waretse genda si wanze ko tujyana nyambo reka noneho ngende mushakira isoko ndakwizeza ko nzamushaka isoko subundi iryo rashatse ne wari nchakiye Kigali sinabyishakiye ndakwizeza ko none nzakubona irindi rinini utazaryamo nibura ari munsi ya okay 1600 mu kwezi I promise ako nibura usigara wishimye sibyo besto sawa sibyo besto sawa nyambo ego ye uvuga neza ndiye ego ego ive Gurunda kare none narugukisha kunyita besto ni ive to mu izina ryanjye besto uri kwanga uko mujyana ikigari ubwo ni besto ni kuguteganyiriza ibintu byiza sibyo please wakaraya ukagiye mu buraya akaraya wakaraya kagiye mu buraya hosh ubu buraya gume mu buraya bwawe tubaza gutera se
Yeah, I was thinking you could.